Mu murenge w'Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu igaraje rizwi nk'irya Sodeparare ku isaha ya 11 nibwo hamenyekanye amakuru y'ishya ry'imodokari zigera kurenye zose eshatu zigatabarwa n'abaturage nayo mu bwoko bwa Hiace igashyigakongoka aho bamwe mu baturage babonye iby'iyi nkongi batangarije BTN TV cyateye inkongi muri rusange ari ndi kuri ra coffre yayanditseho Carcity noneho munsi yari harimo umuntu uri gusudira noneho si noneho bafata ikibido cyakirimo essence bagiterekaje batazi ko harimo essence ejuru munsi atarimo umuntu nyine uri muri sudire ubwo ngubwo sudire ifata wa muri wa sudire ufata hejuru ku muriro na kuri ya kuri cyakibido cya essence biba biratombotse niko byahise bitangira gushya n'imodoka itangira no muriro wa sudire uhuye na essence ubu bushye butangiye nka nyuma y'iminota 40 ishize n'abantu bari barimo bakoresha bomboni basudira hano hagana kuri butu y'iminibisi hanyuma bomboni yaje kugira ikibazo isohora umwuka isohoye umwuka uzuvanze n'umuriro hanyuma itangira ishya hano kuri butu hanyuma ngo hari hateretsemo essence amajerekani abiri hanyuma ya bomboni barayikurura bayijyana hararuguru ishya igaruka gutya bihita bihura na wa mwuka rero wavuyemo hano bifatana na essence hanyuma imodoka ihita ifatwa niko gushya yose bose baje bati imodoka yahiye urumva mu gushya kwayo twabonyesheje izindi nyobozi idashya tubonyesheje izindi nyine twategereje ko udakwiye mu kanya haciyemo iminota 40 hashize nk'iminota 40 ibaye uko bitangiye imodoka basudiraga bakoresheje bomboni mu gihe barimo gusudira haje kuba ikibazo umuriro burazamutse murumaze kuzamuka bagerageje guhunza umuriro bawigiza hagana ruguru kubera imodoka zari zigibyiganya ari nyinshi ariko abaturage bahise batabara kuko hari n'izindi zatangiye gufatwa ariko nazo bazizimije hamwe n'ubutabazi bw'abaturage bakoresheje ibishoboka byose bwo kuzimya iyi nkongi yewe nje nari mpagazemo hariya hirya bacuruza ibisheke numvise bavuze induru ugenda aje sanga arahagaze inoravihagaze hariya n'izindi ziyegereye ikintu cy'ibanze dukoze n'abandi bakanisha bo mwahangaha dufashe iriya rava yatangiye gufatwa turayikurura ariko mu gutwika kwa mbere ipine yantu ndi ikintu ahita nashyira uruhande rumwe noneho rwitse urabona ko nahiye uruhande rumwe ntuzubireba se nubona ko nahiye noneho ikintu nishimiye kurusha ibindi byose ni uko abantu bo muri iri garaje batabara batabaye bagenzi babo batabara izindi modoka z'ababosi zazimwe abandi barazikikisha gusa igihe cyo nishimiye kurusha ibindi ni uko izo zikoze zafashwe zose zivuyeho nta zindi zihiye agashyira diriya yonyine ndakubwira ari taka bari bakuyemo agashyiraho ibuni ngo ndari gusudira munsi urabizi ko muri gusuta ibifashe bitarika ibyo bifashe ko ya buni ntibiyitwitse nyine imodoka abaturage babonera no gusaba polisi ko yazajya igerageza mu byo ikora byose ikimara kumenyeshwa amakuru y'inkongi ko yazajya ishyiramo agatege ni mu gihe bavuga ko polisi yahageze iyi modoka yari yamaze gukongoka kare polisi y'igihugu ntabwo yahagereye ku gihe yabaye nk'ikirirwaho gakeya bishobora kuba byatewe wenda na procedure barekuramo imodoka ishinzwe kuzimya inkongi sinamenye ariko ihageze bisa nkaho bigeze nko kuri 80% n'ukongera kizimya mwoto kuko mu bigaragara ni nke cyane ntabwo ishobora kuvaho yari iparitse ngo igere hano n'imihanda ni mitoya bigaragara ko nko ku magaraje ku magare ahantu hahurira abantu benshi hakagombye kuba hari ubutabazi bw'ibanze aho kugira ngo kizimya mwoto iparike muri kuri fire bridge igaparika ahabera inkongi kuko aho iparika ntabwo ariho habera inkongi ahubwo igaparika hafi y'ahantu hashobora kubera inkongi polisi yatinze byumvikana rwose polisi ikintu cyo gutinda muri ino minsi iragifite bitewe n'uko ibanguka imodoka babaye izimije yarangiye hageze imodoka yamaze gushira yari yarangiye ibi byaduteye kuganiriza nyiri iyi modokari wa Nyurirye Ntambara yatangarije BTN TV ko iyi modokari yari yujuje ibyangombwa byose nawe yatunguwe no kubona iyi nkongi iyatatse aho avuga ko ntacyo yashinja abakanishi bari barimo bayikora inkongi y'imodoka yawe itangiye mu ncamake inkongi y'imodoka yanjye uko itangiye urebye nanjye sinzi uko byagenze rwose mbonye uko abaturage babibonye nanjye niko mbibonye ntabwo nakubwira ngo biturutse ahangaha kuko imodoka yanjye ifite ibyangombwa byose nta kibazo kindi yari ifite usibye akantu bita pope ya esansi gatuma esansi izamuka iva ihita muri rezerivari ijyana kuri moteri bahita umaze gufungura rezerivari tugiye kuyishyiramo
bani bamaze kuyizana nta kindi kibazo kindi imodoka yari yambaye plaque yari yambaye RAB 135N ijana 135N nta burangare sina nyine ibyago iyo byaje warufite na asirase kuba ingo asirase ibyangombwa byose ndabifite asirase kontrole autorisation nta kintu nta itarifite byose yari byuzuye urumva buriya baravuga ngo amara y'umugabo atemba ajya mu nda nawe bikubayeho urumva wagira ikintu iki wagira ikintu iki mbese ntabwo nabona uko mubwira ni mugiye inkongi itatwitse imodoka rimwe gusa hari n'indi mu bwoko bwa rava yarigiye kwahira bamwe mu baturage bagatabara vuba na bwangu aho bahise bayiterwa bakayegeza ku ruhande mu bigaragara aho ubona ko hahiye imodoka ariyo mu bwoko bwa hiyasi igashyi gakongoka nge ndi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda mu mugi wa Kigali kwishya ry'imodoka ya hiyasi. Iyakaremye Jean Pierre uri mu murenge wa Kamembe waje kwisonga mu kwishyura ubwisungane mu kwivuza avuga ko kugira ngo bese uyu muhigo bafatikanyije n'abaturage babasobanura ibyiza bya mitiweri guhera mu isibo kugera mu murenge kimwe n'umuyobozi w'umudugudu wa Pera mu murenge wa Bugarama uvuga ko babanje kwiyumvira mu matsinda maze bakusanya umusanzu wa mitiweri none baje ku mwanya wa mbere nk'umudugudu wa mbere mu karere ka Rusizi babigezeho kubera gufatanya n'abaturage ko mitiweri turabizi gutangwa n'abaturage kuri ubukangurambaga ukaganiriza umuturage akabyumva yamaze kubyumva akumva uruhare rwe akumva ibyiza bya mitiweri arabikora kandi akabikora ku gihe ikindi ni ukorana n'abafatanyabikorwa turabizi tuba dufitemo abaturage bake badafite ubushobozi twegereye abafatanyabikorwa badufasha bakabafasha kubishyurira mitiweri ikindi ni ugukora nk'ikipe n'abakozi dukorana kugwa rw'umurenge inama njyanama kugera ku rwego rw'isibo inzego zose z'ubuyobozi ziri mu murenge iyo bafatanyije bakagera umuturage ku neza birakunda iryo banga n'iryo dukoresha mu gukorana umurava birumvikana n'iryo banga twakoresheje kugira ngo twese twebwe tugiye kubishyiramo imbaraga zirenze n'izo twakoresheje ubushize kuko iyo wahembwe uhobora uharanira guhembwa turifuza igikombe cy'indashyikirwa nk'uko iki n'iki kimeze umwaka utaha tugiye gukoresha imbaraga rero nyinshi birumvikana abaturage turashimira abaturage babigizemo uruhare tuzakomeza tunafatanye nabo kubigeraho kandi twizera tuzashidikanya ko tuzabigeraho hanyuma ku ngamba zo kugira ngo twese umuhigo wa mitiweri hari icyo twakoze iwacu mu mudugudu twaciye mu baturage tubanza tubamobiliza uburyo bw'ikiza cya mitiweri dusanga amasibo yacu mu mudugudu wacu ugizwe n'amasibo ane ane rero dufite dushyiramo amatsinda y'uburyo bwo kwizigama kugira ngo tuzabone mituweli tuzayibonere ku gihe. Umurenge wa Butare niwe waje ku mwanya wa nyuma mu mirenge 18 nagize akarere ka Rusizi aho umuyobozi w'akarere Dr. Kibiriga Niseti avuga ko ari umwanya wo guhemba abantu besheje umuhigo muri amezi atandatu ya mituweli ndetse no guhitura abari kugenda biguru intege kugira ngo bakore cyane nabo bazese uyu muhigo mu by'ukuri no kugira ngo motivating abantu babashe kugira hakiri kare n'abandi bakiri inyuma nabo babashe kugira imbaraga zo kuba mu bikuri bagera ku ijana ku ijana bariya rero bahembwe n'abantu bitwaye neza muri aya mezi babasha gutanga abandi kugera ku ijana ku ijana. Ntekereza ko rero mu by'ukuri wari wahembwe yishimye ariko noneho n'utahembwe nawe yabonye ko bikeneye ko ashyiramo imbaraga kugira ngo umwaka uzarangire nawe byibuze ageze ku ijana ku ijana cyangwa se kuri za 90 byibuze iyo ubye performance y'akarere mu mezi atandatu ubona ko ku rwego rw'igihugu turi ku mwanya wa kane mu byo bivuze ngo turacyafite urugendo byibuze nabo ngabo urumva abaturage icyenda nabo ni benshi ku ijana mu by'ukuri batari bivuze ku mwanya wa kabiri hahembwe mu murenge wa Nyakarenzo cyakora uretse ibi barebye n'ubuzima bw'akarere ko gahagaze yaba mu buzima mu mutekano ndetse n'ibindi muri gahunda ka karere kise tujyanemo. Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Rusizi. Njyewe benshi baguye muri koma bari kuvuga gake gake baracyafite akuka ariko ibyiringiro mfite nuko bashobora kubaho bose.
hari samoya n'iminota 40 z'igitondo nibwo kuri uyu wa mbere BTN TV twabagejeje inkuru y'imodoka itwara abanyeshuri b'ikigo Park to Access ifite ibirango bya ERA 281S yacitse feri maze ikarenga umuhanda igeza ahitwa kariyeri ku musozi wa Rebero bikaza kurangira ikomerekeje abatari bake nk'uko twabitangarizwaga na bamwe mu baturage babonye ibyo yimanuka ko munyamakuru bakomeretse gusa nawe hasize ubuzima ariko bamwe amaboko yavunitse abandi amazosi yagize ikibazo abandi deja bakomeretse ego nawe akomeretse ku buryo twabonye ari muri mu buryo bushobora kumugeza habi ariko mu bigaragara bakomeretse bakomeretse rwose iki giti iyo kitaza kuhaba aba bana bose nta numwe bari kurokoka kuko nubango ha ni hahandi ujye wumvanga Imana iratabaye bagarukiye hahandi nawe ubona ko ari habi umubyeyi nawe hagati aho umubyeyi wumbajije umubyeyi nawe dukuyemo aha hepfo we muri rusange ntabwo twe twabashije kumubona ariko siniko nawe tumonye uwo mpamvu ubonye tumuzamuye nawe tumugejeje kuri tere ubu abaganga bagiye gukora ibikurikira imodoka iturutse hano ruguru gutya ariko isa nkaho yari yacitse feri ihitisimbuka itayikubitamo hariya mu biti no abana harimo abangiritse cyane mva ni ibintu byari biteye umubabaro n'agahinda hari abagiye bavunika amaboko hari n'abagiye bacika ibisebe mwene aha mu mutwe gutya inyuma na hano mu gahanga no mu bijyanye n'ubutabazi ni twebwe b'abaturage tubanjije kugera kuri bariya abana tukajya tubakura mu modoka tubazana tubaryamisha ni twebwe twabahaye ubutabazi bw'ibanze abaturage duhise tuhagera turi benshi tukazajya tubakura mu modoka baryamiwe n'ibyuma by'imodoka tukabakuramo byo mbanye n'abana banegekaye cyane nta mwana n'umwe uri ufite imbaraga bose bararyamye n'amwana wakihagurutse abanye n'igikaye cyane oya ubutabazi bwabaye ibanze cyane abaturage batabaye hari nabo baca no mudugudu wa Rebero baze guteruramo abana bashaka ko n'abandi bahezemo bajya bateruramo bazamura bajyana nyine hafi y'umuhanda abantu bahita aho abaganga bahita babavurira bihuse kuko ubutabazi bwawe bari kuvura abana bakabajyana uko biri kose umwana ashobora nko kuvuga byanga bikunze hari icyizere ko nta mwana wenda uri bupfe aha bakomezaga bagaragaza yuko igishobora kuba cyateye impanuka ari uko izi modoka zitwara aba banyeshuri zishaje ndetse bagasaba ko polisi y'ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda bakagombye kuba bagira icyo bakora kugira ngo izi modoka zishobore kuba zakurwa mu muhanda iza modoka zitwara abagenzi yabona abonye ko nta bagenzi afite akajya kuyinduza irange akaza mu muhanda agatwara abana nyine mwebwe mwakora ubuvugizi mukareba izo ngizo zarangiza ibihe mukazikura mu muhanda kuko umuntu akahabwa uburenganzira nyine kandi nimwe munabishinzwe mwebwe mukutuvugira ni mwebwe mwakagombye kubirebaho cyane cyane polisi ikareba ikagira kontorore ku modokari njyewe benshi baguye muri koma bari kuvuga gake gake baracyafite akuka ariko ibyiringiro mfite nuko bashobora kubaho bose gusa nyine urabona wageze ujyaherayo ngo urebe ukuntu byagenze hari uwaciye mu kirahure rero agwamo imbere ariko nawe aracyahumeka yari munini cyane ariko naracyahumeka ndamyeumama munini nabonaga bateruraga niwe waciye mu kirahure agwamo imbere cyane ko umushoferi imbere yuko ahagurutse imodoka arabanza akita nyine kureba ikinyabiziga ibi ni ibintu nanjye mbwayi nasobanura ariko sinzi tukaba twashatse kumenya ko kuri ubu ubuzima bw'aba bana buhagaze bari bakoze iyi mpanuka maze tuvugisha umuyobozi w'ibitaro bya CHK ariwe Lieutenant Colonel Dr Mungatarisisi dore ko ariho aba bana bari bajyanywe maze adusubiza mu magambo ye agira ati baratashye bose asigayemo bamwese akaboko ariko bavuye munsi nawe kandi nta kibazo afite ameze neza muri rusange bameze neza batashye nabo ni mujye mu masaha y'umugoroba yo kuri uyu wa mbere aribwo hatangiye kumvikana amakuru y'uko umwe mu bana muri 25 bakomerekeye muri iyi mpanuka ariwe Irakoze Kenya wari ufite imyaka 12 yitabye Imana kumushyingura bikazaba kuri uyu wa gatanu Imana imuhe iruhuko ridashira ndetse ikomeze n'abasigaye Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.